ndabasuhuje yemwe mbahaye n'ikaze mwese mukurikira gahunda zacu umunsi gundi mwese mudahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro mbegeze ku buje ndetse no kubukeye na Muzimbi TV na ugeni twa Jean Vieromeo tugenda twibandira ku buje ndetse no kubukeye reka nange nihanganisha umuryango w'umunyamakuru warukunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko bitewe n'uburyo akora reportage y'amakuru ye na undi ni Celestin na wirusha amaboko witabye Imana mwijoro ryo kuwa 14 mata umwaka 2022 bivuga ko yazize uburwayi by'umwihariko haguye mu bitaro bya Kibagabaga nyuma yo kwitaba Imana hari ibitekerezo byinshi byagiye bitambuka yemwe na benshi batangira guhumuriza umuryango we by'umwihariko umuryango mukuru wakoranaga nawe muri BTN TV bagize byinshi batangaza uburyo ari umugabo w'intangarugero uburyo ari umugabo ukomeye uburyo ari umugabo ugira urukundo uburyo yari umugabo wicisha bugufi uburyo yari umugabo uzi kujya inama ariko nta verisiyo y'umuryango umukomokaho cyangwa se umuryango yashatsemo twari dufite by'umwihariko y'ubuhamya bwa Celestin na wirusha amaboko uwari uyu munsi ntabwo ari bwiza by'umwihariko bikubiye mu kiganiro umudamu we Claudine niyo mudamu w'isezerano we afite wa mbere yatangaje dore ko ngo ibintu bitigize mugenda cyane neza mu gihe yamaranye na Celestin nta wirusha amaboko kuri gyewe ntago byari umwanya mwiza wo kubitangaza ariko kurundi ruhande nabwo n'undi mwanya mwiza wo kubitangaza kugira ngo mumenye ngo bimeze gute mu kiganiro kirambuye ngiye kubaciramo mu ncamake by'umwihariko by'ubuzima bwaranze Celestin na wirusha amaboko by'umwihariko n'umudamu we n'ubundi bivuga ko magingo aya ngaya batari bakibana ahubwo ngo yiberaga mu nshoreke ndetse n'uyu mudamu afite agahinda gakomeye kukuba kuva ku itariki ya 14 Celestin na wirusha amaboko yakwitaba Imana kugeza umunsi wa 16 ngo nta nubwo arabona umurambo we nta nubwo aza aho yabaga nta nubwo azi uwari umurwaje nta nubwo afite ikintu na kimwe cy'icyangombwa cyangwa se kiranga yuko Celestin na wirusha amaboko n'ubundi yari umugabo we muri rusange ni umudamu witwa Claudine w'abana babiri w'imyaka 8 mukuru ndetse no w'imyaka 4 mutoya. W'imyaka 8 yiga mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza mu gihe ki w'imyaka 4 yiga muri materinere ya kabiri. Yabanye na Celestin urusha amaboko byemewe n'amategeko ndetse n'Imana. Dore ko basezeranye imbere y'amategeko ndetse bakanasezerana n'imbere y'Imana. Ku bw'amakimbirane yo mu miryango no kudahuza yaje kwisanga atakibana Celestin na wirusha amaboko Claudine we ibyo yita guturugo ntago umuntu aturuga nezerewe nta nubwo umuntu aturugo yishimye cyangwa bombe bishimye hari impamvu zituma badahuza zituma urugo rutandukana umwe akajya ukwe undi akajya ukwe kuva ngo yata urugo ntago yigeze amenya amakuru y'umugabo we ntago yigeze amenya ngo yerekeje hehe ntago yigeze akomeza kwita ku nshingano z'urugo ngo byari bisanzwe bimeze batuye mu karere ka Kamonyi ubwo ni intara y'amajyepfo no murenge wa Runda ho mu kagari ka Gihara niho bubatse inzu umudamu anavuga yuko yenda kumugwaho bitewe nuko yabuze uburyo n'ubushobozi bwo kuba yasanisha iyi nzu kuko nta mikoro afite kandi umugabo yarasanzwe akora Celestin wirusha amaboko ngo ubwo yataga urugo nk'uko bitangazwa n'umudamu we ngo nabufasha nabo mwayigeze atanga mu rugo ngo yemwe kugeza naho umwana muto muri materinere yirukanwe bigatuma adakora ibizami kubwo impamvu zo kubura minerevare imwishyurira mu gihe nyina we ngo yari yaririye akimara agakura iyo bwabaga byibura kugira ngo abashe kuba yabona minerevare ishyura umwana mukuru we arakomeza rigakora ibizami ariko umutoya we arati ibizami bitewe nuko habuze minerevare yo kwishyurira uwo mwana mutoya ngo yamenye amakuru ko Celestin na wirusha amaboko afite inshoreke abariho yemwe ngo ku buryo n'umutungo wo mu rugo ngo yawuvanaga mu rugo akawujyana kuri izo nshoreke ngo yumvishe ko hari ibibanza yaguza agura inshoreke ku ruhande ngo yemwe anamenye ko hari inzu Celestin na wirusha amaboko yubatse igasanze ngo yanabanagamo n'inshoreke nk'uko uyu mudamu abitangaza ngo rimwe na rimwe yajyaga akenera umugabo we
murongo wa telefone ngo baganire wenda menye amakuru yaba ndetse n'amakuru y'ubuzima bwabo ariko ntashaka kumwikoza kugeza nubwo ngo niyo shore cyajyaga imuhamagara rimwe na rimwe ikanamutuka ngo yemwe ikanamwandikira message mbi imusebye imutuka yajya kuyiregera umugabo we Celestin Yari Yaradutaye akamubwira ngo nibatukane bamuhamahoro bakomeze batukane n'ubuzima ngo bushaririye yanyuzemo anyurujwemo n'umugabo we ndetse ngo ubwo buzima yanyuzemo muri ubwo buryo muri lockdown cyangwa se muri covid nkuko bitangaza ubahuye n'ikibazo cy'inzara ikomeye cyane ahamagara umuryango wa BTN cyane cyane umuyobozi wayo awuregera ko umugabo yataye urugo nta nkunga nabufasha arimo gutanga byibura ngo barebe niba hari cyo bamufasha umuryango wa BTN ngo ubwire uwo mudamu mukuru yuko bari buze kuza kubikemura bwo numuyobozi wa BTN ngo kuva uwo munsi ntago ngiye kwitaba telefone ngendanwa ya madamu wa Celestin Yari Yaradutaye wisezerano yitabye imana ku itariki ya 14 yaba kuri BTN nta wigeze uhamagara cyangwa wandikira uwo mudamu wa Celestin Yari Yaradutaye wisezerano ngo amubwire iby'urupfu rw'umugabo we ahubwo ngo yabibwiye na mubyara wa Celestin Yari Yaradutaye amubwire yuko byarangiye nyuma yo kumushaka kuri telefone amuhamagara akamubura yemwe anamwandikira ubutumwa bugufi amubwira ko byarangiye Celestin Yari Yaradutaye atakiri mu mubiri ngo yagerageje byibura gukurikirana ngo amenye ko umugabo yararwariye dore ko ngatigeze amenya uburwayi bwa mbere bwabaye mu mpera za 2021 ko bwigeze bunabaho cyangwa se yigeze narwara ayerageza gukurikirana byibura ngana amenye ngo yarwajijwe nande byari bimeze gute na gute ariko ngo ntiyabasha kuba yahabwa ubwo burenganzira bwo kugira ngo abashe kuba yagira ku mubiri we ati ndababaye nifuza kureba umurambo w'umugabo wanjye nkawubura yagerageje kuvugisha abayobozi ba BTN dore ko byibura bo yarafite bafite ngaho bahuriye na connection ya mugeza byibura ku by'umugabo we mu buryo bworoshye ababaza ibyangombwa by'umugabo ababaza contact y'imodoka n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye abayobozi bati biragoye ko byabasha kuboneka impamvu bamubwiye ko ngo biguye ko byabasha kuboneka nuko ngo uwo mudamu ubifite cyangwa se uwo nguwo mudamu wa Celestin Yari Yaradutaye yita inshoreke ngagira amahane cyane ku buryo byagorana ko babasha kubimukuraho gusa amusezeranya yuko byibura ku wa mbere ku munsi wo gushyingura aribwo azabasha kubona n'umugabo kumunsi wo gushyingura aribwo azabasha kubonana n'umugabo kukabona mukumve kumunsi wo gushyingura nibwo azabasha kubonana n'umugabo cyangwa se kubona umugabo we witabye imana ku itariki ya 14 ndetse wenda akabasha no kubona n'ibyo bindi bigenda bisabwa muri rusange umuryango wa BTN TV wateguye uburyo bwo gushyingura Celestin Yari Yaradutaye biri mu biganza byawo byose aho kugira ngo yo mu biganza by'umuryango akomokaho cyangwa se n'umuryango umukomokaho cyangwa se umuryango washatsemo biri mu biganza bya BTN dore ko ngo baje mu rugo iwabo bakamusaba bamubwira ngo ikiriyo kibera kizabera hangaha cyangwa umugore ati niwe ni mu rugo n'ubundi ni wabo wabana n'ahandi nta kintu na kimwe cyambuza kuba nakwemera ko ikiriyo kibera hangaha yemera ko ikiriyo kibera hangaho ariko ibyo gushyingura bamubwira yuko yabibarekera bakabishyira mu biganza byabo maze bakazamushingurira n'ubundi umugabo we muri rusange ngiyo inzira y'urugendo rwa Celestin Yari Yaradutaye ndetse n'umudamu we inzira itarigeze iba nziza habe na gatoya dore ko ngategeze amenya amakuru habe namwe y'uburwayi bwa Celestin ntawe yirushama boko ni ibintu yabaje cyane mu buryo bwo gutanga inkunga yo kushaka uburyo Celestin yashingurwa neza bikagenda neza hari ibyatangiye ibyashyizweho by'umwihariko na BTN TV nabyo hari abatigeze babyumvaho neza kimwe impamvu ndayisobanura nayo muryo gutanga inkunga nimero telefone iri no muri description y'inkuru nagiye nkora zose mu buryo gukora ubutabazi no muri nk'umuntu birumvikana kandi cyane ni nimero ibaruye kuri biseruka Jean Baptiste naje no kumenya ko ari umunyamakuru bakoranaga muri BTN abenshi bamazaga ati ese uyu muntu bapfana iki nanjye kubisobanura bikanshanga ariko ni umunyamakuru bakorana kuri BTN
nk'imwe mu byiyemeje cyangwa se mu biyemeje kuba bakora umuhango wo gushyingura n'ubundi uyu Celestin nta uyirusha amaboko. Harabibona mu buryo bwo kuba bari gufata access by'umwihariko yo kuba yakwakira inkunga cyangwa se yakwakira agapeteroli bikagera ku mudamu cyangwa se ku muryango n'ubundi wamukomokagaho, byibura hamutsagize n'agasigara kazafasha muri iyo minsi kuba basuye kugura agafanta ndetse na peteroli yo gucana ku kiriyo mu gihe bazaba ari gukiriyo umuntu imbere muri icyo gihe. Kuri njye numvaga ibya BTN byakabaye muri timu ngari ya BTN mu bo bakoranaga, wenda ayo mafaranga akagezwa kuri uwo muntu ariko yaravuye muri abantu bakorana, kuko iyi si yacu iri ku mbuga nkoranyambaga beroroshye cyane yuko ibintu byose byakugira kuri BTN mu gihe wenda banabikora mu buryo bifuza ko kumushyinguramo bakagura imva nziza yego birumvikana, bagakoresha serikaye nziza, bagakodesha amamodoka menshi kandi meza yo kumutwara, bakamujyana mu irimbi rihenze, ibyo ngibyo birumvikana, ariko mu rugo kuko atari bafite bije y'ibizasigara mu rugo bikarangira wenda n'ababana basigaye habi, bityo bikanatuma wenda n'abana niba bavuye gushyingura ku wa mbere kuwa kabiri bakajya ku ishuri n'inkweto zitadoze, cyangwa se ku wa mbere kuwa kabiri ntihagire umuntu urya abasha kujya ku ishuri bitewe n'uko Minerval yabaye ikibazo muri rusange. Imana imuhe iruko ridashira naho urusha amaboko Celestin, reka ngusigiremo ibihe by'ingenzi byaranze urugendo ndetse n'ubuzima bwa Celestin ntawe urusha amaboko. Ni umunyamakuru w'umwuga cyane cyane wakunzwe bitewe n'umwihariko w'uburyo ki atwaramo inkuru ze, yaba uburyo yakitinga mu nkuru akora ndetse n'uburyo akurikiranya amagambo mu buryo bwihariye bigatuma agira igikundiro gikomeye cyane, yemwe byanahuye na style ikomeye cyane y'abanyamakuru afiye bose ba BTN TV. Ni umunyamakuru witabye Imana kuwa 13 mu ijoro ryo kuwa 14 by'umwihariko dore ko yagenywe mu bitaro kuwa 13 uza kwiza kwitaba Imana kuwa 14 ukwezi kwa kane 2022 aguye mu bitaro bya Kibagabaga aho yamaze umunsi umwe, dore ko ku itariki ya 13 yari yakoze ikiganiro kuri BTN TV by'umwihariko nubwo bari bamaze gufasha umubyeyi wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 94 ajyana n'abakobwa be cyangwa se babaga muri ekipe ye yari yarashinze maze bajya gufasha uwo mubyeyi. Kuwa 14 rero nibwo mu rukerera byavuzwe ko hitabye Imana gana mu masaha y'isasita, nibwo inkuru yamenyekanye yuko Celestin ntawe uyirusha amaboko yitabye Imana muri iryo joro. Benshi baribaza ngo Celestin nawe urusha amaboko yari muntu ki, yaranzwe n'iki, yabaye hate, yatuye he, yavukiye he, yize he, yakoze iki, umuryango ungana ute? Amasina yiswe n'ababyeyi ni na uyirusha amaboko Celestin yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 82, bivuze ko yitabye Imana agejeje ku myaka 40 y'amavuko. Yavukiye mu ntara y'Amajyepfo mu cyahoze ari komine ya Gishambu, ubu ngubu ni mu karere ka Nyaruguru, ahangaha ni naho yize amashuri ye. Celestin uyirusha amaboko yakuze akunda umwuga w'itangazamakuru ndetse aranawukora, akora mu bigo bitandukanye by'itangazamakuru harimo BTN yakoraga magingo ayangaya, akora kuri City Radio, akora kuri Radio TV One nk'umunyamakuru uriportinga ndetse unategura ibiganiro bigiye bitandukanye. Uyu Celestin uyirusha amaboko akiba kuri City Radio yari umwe mu banyamakuru batoranywagamo abajyaga guhura na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame by'umwihariko mu kiganiro yagiranaga n'itangazamakuru mbere y'uko ya COVID-19 biza hano mu gihugu cy'u Rwanda bikangiza imimerere y'isi hatarimo cyangwa se ntibagiwe n'u Rwanda muri rusange. Yaratuye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Runda, akagari ka Gihara, hasize umuryango ndetse n'abana muri rusange. Ni umugabo utazibagirana mu matwi cyangwa se mu mitima y'abanyarwanda bitewe n'uko yakoraga inkuru nziza kandi ziganjemo ubuvugizi bw'abaturage, akenshi akanisanisha n'izo nkuru yakoraga byatumaga byibura izo nkuru zumvikana mu buryo bworoshye. Imwe mu nkuru navuga ngo yakoze abantu benshi ku mitima ni inkuru yakoreye mu irimbi yaba ry'Inyamirambo ndetse n'irimbi ry'umuhanga by'umwihariko hagaragaza ibibazo bihari irimbi ry'Inyamirambo, ikibazo cyari uko imva zicukurwa hejuru aho kugira ngo zijyemo hasi, umubiri w'umuntu yushyigurwa hasi muri metero imwe n'igice abo zikaba ziri hejuru, byateraga impungenge z'uko haramutse yaje isuri ishobora kuba yatwara iyo mva bitewe n'uko ziba zishyinguye hejuru. Iyi muhanga byo yari ubuvugizi yakoraga bwo kuba uryo rimbi ry'imuhanga rishinguwemo imibiri y'abantu
ryaba riragirwamo inka bikaba binafatwa nko kuba bashinyagurira cyangwa se nko kuba nta bwisanzure abanyimibiri ishyinguye muri iryo rimbi yaba irimo. Ndetse indi nkuru yakoze ni inkuru yagaragazaga ko aho yarari nta network za telefone zihari, ndetse akaza kugaragara yuko kugira ngo afate network ya telefone yari mu giti. Uwo mwihariko watumye benshi bamukunda cyane, bakanamukundira uburyo ki akoramo inkuru ze, ndetse bakanamukundira uburyo ki ibibazo runaka aba yagiye akora cyangwa se ageza ku bayobozi bibasha kuba bikemuka muri ako kanya. Nta burwayi buzwi yarwaye mu kwa 13 bwatumye ajya mu bitaro kugira ngo cyangwa se byanatumye yitaba Imana kuwa 14, usibye ko ngo mu mpera z'umwaka w'2021 yari yararwaye kandi araremba kugeza ubwo yamaze igihe kirenze ukwezi mu bitaro. Ariko mu nyuma nk'uko yaganiriye n'umunyamakuru wa Ukwezi TV Tewo Manirakiza inyuma ya kamera, yamubwiye ko ngo yari yararozwe ariko akaza kuza gukira. Gusa ntago biramenyekana niba wenda haba hari ibisigarizwa by'ubwo burozi byaba byaramwohereje cyangwa se byaramugejeje ku gihe cyo kwitaba Imana kuwa 14. Usibye ko ngo nyuma yaho yarwariye hari byinshi yabujwe na muganga, arimo nko kunywa inzoga, yaramaze imisi yinywera amazi. Mu kazi yari umugabo w'intangarugero cyane kandi akaba umujyanama w'abato kuri we, ndetse akaba n'umugabo ukunda abantu yemwe n'Imana. Ni umugabo wakunda kugaragaza ikijyanye no kwicisha bugufi bitewe n'uko ngo iyo ukize hejuru uri mu isi no mu ijuru byagorana yuko wazabona ijuru nyuma yuko waba warishyize hejuru uri mu isi. Mu by'ukuri kandi dusabwa kuba twakwicisha bugufi. Ikiriyo kiri kubera igihara n'ubundi aho yaratuye mu gihe cy'ibitarenjwe ko umuhango wo gushyingura ugomba kuba ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kane, ubwo ni kuwa mbere mu irimbi ry'i Nyamirambo. Kubifuza kwifatanya n'umuryango wa Celestin Yari Yaradutaye, cyane cyane kubohereza inkunga n'agapetero n'igihe bitandukanye, mwamagara cyangwa se mwakohereza kuri nimero ya telefone 0788 79 2187. Ni 0788 79 2187. Iyi nimero ibaruye kuri Seruka Jean Baptiste, akaba yabasha kumugezaho iyo nkunga muri rusange. N'uwamamagaye mu ijoro ryakeye ambaza iyo nimero n'abandi batandukanye mwafasha Celestin Yari Yaradutaye kubyura umuryango we nubwo uri mu gahinda n'akabaro. Ariko hari byinshi bikenewe, ntago urupfu ruteguza kandi ruza uko rushaka, ahanini rusanga n'umuntu nta n'umwitegura na mukeya afite. Hari byinshi bikenewe rero, hakeneye gushyingurwa kandi agashyingurwa neza Celestin Yari Yaradutaye amaboko. Abanyamakuru ba BTN ndetse n'abandi bagiye batandukanye bashingwa bikomeye cyane n'urupfu rwa mugenzi wabo Celestin Yari Yaradutaye amaboko. Nari nguhamagaye kugira ngo nguhe pole. Birakomeye cyane Celestin, mwakoranye henshi. Ndabyibuka hano yuzura umungewe nzi ni nko kuri City Radio, ni naho mwese mwamenyekaniye kubera inkuru z'ubuvugizi mwakoze, ndetse mwari mugikomeje no gukora. Wowe ukomeje ariko we yagiye. Nari ndi gukora inkuru ye, ndavuga ni nk'umuntu mwabanye, nk'umuntu w'inshuti, mvuga nti ngusaba uburenganzira bwo kuba nagufata ijwi nubwo yaba amasegonda 30 ukagira icyo muvugaho. Papi ihangane. Aha ni mwirimbi rya kinini, izi ni ihene mubona ziragiwe muri ririmbi, ntabwo arije mushumba. Ahubwo ndageze mbona ni ikibazo nk'ijisho rya rubanda cyangwa se nk'umunyamakuru ushobora kwibaza abantu baruhukiye muri ririmbi. Niba ibi bidashobora gufatwa nko kubashinyagurira cyangwa se kubatesha agaciro bikakuyobera. Mwirimbi rya kinini ni mu karere ka Muhanga, ni mu majyepfo Rwanda. Ndi Celestin Yari Yaradutaye amaboko, BTN TV. Ntabwo ndi mu mutambagiro muri ririmbi rya Nyamirambo, ahubwo ni ukuva kureba cyangwa se kuverifaya kureba niba koko izi standard cyangwa se mezire zivugwa zo kugira ngo aho umuntu ashyingurwa habe hujuje ibipimo bya ngombwa. Ariyo mpamvu twanyarukiye muri ririmbi rya Nyamirambo kugira ngo mpinjize ndebe koko mezire niba suzuye, niba ari imwe na santimetero 50. Ariko ndi murebye
ntabwo zuzuye kuko murabona ko ntera intambwe imwe hava mu mva yacukuwe. Mwirimbi rya Nyamirambo ni mu karere ka Nyarugenge, ndi Celestin na Bishomoko BTN TV. Igihugu agenda hagaragara ikibazo cy'ama network cyangwa se cya rezo nke. Ibi bisaba ko kugira ngo ufatishe umuntu kuri telefone bigorana. Kugira ngo hamwe namwe ufatishe byaba bibabaje kubona umuntu acyurira igiti kugira ngo ikibazo cya rezo cyangwa se cya network gikemuke. Mu bice bitandukanye by'igihugu genagiye gushakira rezo mu giti, ndi Celestin nta wirusha amaboko BTN TV. Ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwese tugenda tubana umunsi ku wundi tuganira ku makuru atandukanye avuga mu myidagaduro na cumi na mu gihugu cy'u Rwanda yewe n'ibindi bitandukanye bigenda bicacara ku mbuga nkoranyambagaza hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Ni inkuru y'incamugongo imenyekanye mu masaha make ashize, ni inkuru y'urupfu rw'umunyamakuru ntawirusha amaboko Celestin usanzwe akorera BTN TV. Umunyamakuru ntawirusha amaboko Celestin witabye Imana mu ijoro ryo kuwa 14 mata 2022 haguye mu bitaro bya Kibagabaga. Amakuru igihe nyeshi inkuru nayo ikesha umwe mu banyamakuru bakorana kuri BTN nuko ntawirusha amaboko Celestin witabye Imana nyuma y'igihe gito yaramaze kwa muganga aho yari yaragiye kwivuza. Uyu munyamakuru yavuze ko nabo batunguwe bikomeye n'urupfu rwa ntawirusha amaboko Celestin wororutse gukira uburwayi bwamuzahaje mu gihe cyashize. Mu magambo ye ati hari aciyemo umunsi umwe hatambutse inkuru ye ya nyuma kuri 13 mata 2022 mu gitondo cyo kuri uyu wa kane, nibwo namenye ko arembye cyane ariko se yumvishaga ko yahita yitaba Imana rwose. Urupfu rw'uyu munyamakuru rwamenyekanye mu ijoro ryo kuwa kane, ubutumwa bwinshi buri guherekanwa ku mbuga nkoranyambaga ziganjemo urwa WhatsApp burerekana ko itangazamakuru ry'u Rwanda ribuze umuntu w'ingirakamaro muri uyu mwuga w'itangazamakuru. Nabirusha amaboko Celestin n'umwe mu banyamakuru bamenyekanye cyane mu gutara no gutangaza inkuru ziganjemo izivugira abaturage, izi ibintu bidasanzwe byabaye mu duce tunyuranye, ariko agakundirwa ijwi rye n'umwihariko we mu buryo akurikiranye amagambo mu kubara inkuru. Ni umunyamakuru wanyuze mu bitangazamakuru bitandukanye birimo City Radio, BTN TV Radio na TV One. Mu 2020 nawirusha amaboko Celestin yatangije ikipe y'umupira w'amaguru Intwari FC irigamije kumufasha mu bukangurambaga bwo kurwanya ihohoterwa rikorerwa abangavu. Ukwezi kwa kane kumukara kwa makuba umwaka 2022 by'umwihariko mu bantu bagiye batandukanye, dore ko ari kumwe mu kwezi kwaburiwemo abantu benshi kandi biganjemo abibyamari cyangwa se abazwi ku mbuga nkoranyambaga. Niko kwezi uwitwa Fabien wakoranye indirimbo na The Ben yitabiyemo Imana by'umwihariko azize uburwayi bw'igitunu, ndetse na ku kwezi mama wa Junior wo mu ijuda muzika yitabiyemo Imana, yewe akaba na ku kwezi gukomeye umukobwa cyangwa se umudamu utarusanzwe wo mu myidagaduro cyane ariko warijije benshi nta wundi ni wabara Kevin nako yitabimo Imana. Reka Imana ituze aheza aba yakunze kuturusha igahitamo kubatuza wenda heza kandi izi neza ko ariho habakwiriye. Njyewe nitwa Jean Vier na Msimi TV, bye, muhabwa umugisha.